binizere ko umeze neza cyane kandi ko ukomeje kugubwa neza ndetse no gukomeza gukurikirana ibiganiro byiza René Kamoso ikugezaho umwanya rero w'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda amakuru yacu ari buze kwibanda ku makuru yiriwe yandikwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye haba ibya hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda umufundi muhawe mana Mwubahamana yatanze cyangwa se wo wita Mwubahamana yatanze kandidatire ku mwanya w'umudepite turaza kureba ko mu mahanga ho turaza kureba ko abasaga miliyoni 3 bitabiriye umuhango wo gushyingura Perezida Ibrahim Raisi wa Iran n'andi makuru agiye atandukanye avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda haba mu myidagaduro ndetse n'ahandi hantu agiye atandukanye mbahaye ikaze rero mwebwe mwese mwamaze gukora subscribe kuri YouTube channel nizere ko mufite impagarike n'ubugingo kandi nizere ko muri burebe ino video ikarangira mukareba amakuru agiye atandukanye Jewa wateguriye kandi giye kuyabagezaho nitwa René Kamoso umufundi Mwubahamana yatanze kandidatire ye ku mwanya w'umudepite Mwubahamana Vincent Ferire usanzwe ari umufundi yagejeje kuri komisiyo y'igihugu y'amatora kandidatire ye nk'umukandida wigenga mu matora y'abadepite ateganyijwe muri Nyakanga 2024 Mwubahamana yavuze ko mu gihe yagira amahirwe akinjira mu nteko nshinga amategeko y'u Rwanda azaharanira ko amategeko ashyirwaho adasiga inyuma abakora imirimo itanditse yagize ati mu buzima busanzwe nkora akazi k'igifundi ndikorera nize ibijyanye no kubaka ariko ubundi kwiga amategeko mbaho mu buzima rusange bwo guhura n'abantu bakora imirimo yo kubaka n'abandi bakora imirimo itanditse idafite umurongo mugari n'amategeko agenga abayikoramo yakomeje agira ati niyo mpamvu mu myumvire no mu nararibonye yanjye nasanze byazaba byiza kuri njyewe mpagaze mu nteko ngafasha igihugu mu kubaka amategeko ahuye neza niyo miterere y'abo bantu baba muri urwo rwego yaba abakora mu mirimo yo kubaka ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'abandi bakora iyo mirimo idafite amasezerano ahamye yakomeje avuga ko nk'umunyarwanda yahisemo gutanga umusanzu we mu kubaka igihugu kuko ari inshingano za buri wese Mwubahamana yagaragaje ko iyo urebye imirimo myinshi abanyarwanda bakora usanga ari dasaba abantu bize ibintu cyangwa uburyo yubakitse ngo haba habe hariho amategeko agenga iyo mirimo bityo ko nk'umuntu umaze imyaka 17 aba muri ubwo buzima byamufasha guteza imbere abakora muri urwo rwego yavuze ko ibyo byafasha mu gihe hubakwa amategeko kugira ngo n'umuntu ukora mu mirimo itanditse agiye ugiye kuzamurwa hamenyekana mu by'ukuri ubuzima abayemo icyerekezo ashaka kuganamo ndetse n'ibindi bishingiye ku murimo akora yagaragaje ko afite icyizere cyo kuzahigika abandi akabona umwanya mu nteko nshinga amategeko agendeye ku cyizere yakuye mu baturage mu gihe yabaga ari gushaka imikono y'abamushyigikira kandidatire yiwe kugeza ubu mu Rwanda nta mukandida wigenga urabasha gutsindira umwanya wo kwinjira mu nteko nshinga amategeko kuko bagorwa no kubona nibura amajwi 5% asabwa kuri ubu Nesi igaragaza ko abakandida bigenga yahaye impapuro zo gusinyisha abashyigikiye kandidatire zabo bagera kuri 41%. Voilà ngahe nguko nibyo by'uwo mufundi wacu washyize kandidatire yiwe muri mu nteko nshinga amategeko dutegereze ko nibura ko mu bakandida basaga 41 hazabonekamo benshi bazitabira aya matora y'abadepite azaba muri Nyakanga umwaka wa 2024 reka dukomeze amakuru yacu mu binyamakuru byandikira hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda basaga 3 million bitabiriye umuhango wo gushyingura Perezida Ibrahim Raisi ni inkuru dusanga kuri Kigali Today Perezida wa Iran Ibrahim Raisi kuwa kane tariki 23 Gicurasi 2024 yashyinguwe mu mujyi yavukiye mu Mashahad nyuma y'iminsi 4 azize impanuka ya kajugujugu amashusho yafashwe mu muhango wo guherekeza Perezida Raisi yerekana imbaga y'abantu bateraniye muri imwe mu mihanda minini y'umujyi
w'amajyaruguru y'iburasirazuba mbere yo kumushyingura. Abandi bantu barindwi bapfuye bazize impanuka y'akajugujugu mu cyumweru, harimo minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran Hussein Amir Abdullahim w'imyaka 60 washyinguye ku wa kane mu rusengero rwa Shahadol Azim Irei mu majyepfo y'umurwa mukuru wa Tehran. Perezida w'agateganyo Mohamed Makber nawe yitabiriye umuhango wo guherekeza uwari perezida wa Iran Ibrahim Raisi. Ibitangazamakuru bya leta byavuze ko umuhango wo gushyingura perezida Raisi witabiriwe n'imbaga y'abantu basaga miliyoni 3 mu rwego rwo guha icyubahiro wari perezida w'igihugu cyabo. Ku wa gatatu abayobozi n'abandi banyacyubahiro baturutse mu bihugu by'inshuti za Iran ndetse n'abaturanyi bitabiriye umuhango wo gushyingura perezida Raisi Ibrahim. Abari bahari kandi bahagarariye ikiswe X of the Residence, harimo umuyobozi w'umutwe witwaje intwaro wa Palestine ushyigikiwe na Iran Ismail Haniyeh, umunyamabanga mukuru wungirije w'umutwe wa Hezbollah wo muri Liban Nahum Hussein, umuvugizi w'abahuti wo muri Yemen Mohamed Abdulislam n'umuyobozi w'ingabo za Iraq Faleh Fayid. Umuyobozi w'ikirenga wa Iran Ayatollah Akhmen niwe wayoboye amasengesho asabira abaguye muri ino mpanuka. Muri uyu muhango wo guherekeza perezida Raisi wahagarutswe ku butwari bwe ndetse nuko yari umuyobozi mwiza kandi uhamye wishimirwa nabo ayobora. Bimwe mu byo azibukirwaho nuko yari umugabo w'igitinyiro haba mu byo akora ndetse no mu gihagararo, akaba yari umuyobozi mwiza ukunda igihugu n'abagituye. Impanuka yahitanye ubuzima bwa perezida Raisi nabo bari kumwe mu ndege yakajugu yabaye tariki 20 Gicurasi 2024, abari barimo bose barapfa. Nyuma y'iyi mpanuka havuzwe amakuru atandukanye kuko bari bavuze ko yatewe nuko ikirere kitameze neza, andi makuru akavuga ko indege yatezwe n'umutego w'ibihugu bitumvikana na Iran, andi makuru akavuga ko bishobora kuba byaraturutse ku ndege ishaje cyane kuko Iran itari ikemerewe kuba yatumiza indege nshya ngo zinjire mu gihugu cyabo. Dukomeje n'amakuru yacu y'imyidagaduro cyangwa se amakuru avugwa mu bijyanye n'imyidagaduro, nuko nabwo n'ubundi yandikirwa mu bitangazamakuru byandikira hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, nuko umutwe ku kinyamakuru Inyarwanda nuko cyanditse inkuru ivuga ko yambwiye ko urwo akunda u Rwanda. Joli Mutesi yahuye na Raila Odinga. Umutesi umaze iminsi mu Bwongereza aho yitabiriye inama ihuza abanyafurika biga muri kaminuza ya Oxford, yahahuriye na Raila Odinga wigeze kuba ministre w'intebe wa Kenya. Ahamya ko mu byo baganiriye harimo no kuba Odinga yamubwiye ko akunda u Rwanda. Abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, Joli Mutesi yagize ati umunsi wa mbere w'inama ihuza abanyafurika biga muri kaminuza ya Oxford nagize amahirwe yo guhura na Raila Odinga ambwira ko akunda u Rwanda. Mutesi Joli witabiriye iyi nama atumiwemo n'umuryango w'abanyafurika biga muri kaminuza ya Oxford, byitezwe ko azatanga ikiganiro mu gice cyayo cyiswe Oxford Africa Conference Africa Day Gala Dinner mu bitangazamakuru byandikira hano mu Rwanda. Ikiganiro cye kizaba kibanda mu kamaro k'imideli umutugaragaza ubudasa bw'umunyarwanda n'Afurika ndetse anasobanure ko imideli yo urwo agabane ishobora kujora mu Rwanda. Yahuye na Raila Afrika igaragara ku isura itandukanye iminsi mu Bwongereza aho yitabiriye inama ihuza abanyafurika biga muri kaminuza ya Oxford yahuriye na Raila Odinga w'Minisitiri w'Intebe wa Kenya. Abandi bako mu byo baganiriye harimo no kuba Odinga yamubwiye ko akunda u Rwanda. Abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, Joli Mutesi yagize ati umunsi wa mbere w'inama ihuza abanyafurika biga muri kaminuza ya Oxford nagize amahirwe yo guhura na Raila Odinga yigirwa muri iyi nama yita ku mishinga yateza imbere witabiriye iyi nama atumiwemo n'umuryango w'abanyafurika biga muri kaminuza ya Oxford ku isoko y'ibisubizo by'ibibazo azatangije ikiganiro mu gice cyayo cyiswe Oxford Africa Conference Africa Day Gala Dinner and Fashion Show kizaba kigaruka ku mideli. Ikiganiro cye kizaba kibanda mu kamaro k'imideli no mu kugaragaza ubudasa bw'umwihariko w'ibihugu bya Afurika ndetse anasobanure ko imideli yo kuri uyu mugabane ishobora kugira uruhare mu gutuma Afurika igaragara ku isura itandukanye n'uko
benshi mu bihugu bikize bayibona. Umuryango wa Export Africa uteguriye inama watangijwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'umunani. Abandi batumirwa muri iyi nama barimo Perezida wa Ghana Nana Akufo-Addo, Dr. Donald Kaberuka wabaye umuyobozi wa Banki Nyafurika Itsura Amajyambere, na Amina Mohamed, umunyamabanga wungirije w'umuryango w'abibumbye. Byinshi byigirwa muri iyi nama byitsa ku mishinga yateza imbere umugabane wa Afurika ukarushaho kuba nyabagendwa no kuba ku isoko y'ibisubizo by'ibibazo biwugarije.